ndahera kuri poste nakoze yafata ku mavuta ikintu gitumye nza gukaranyandikira ngo why ngo postinze ngo fata ku mavuta ngo nkawe nk'umwe influencer ngo kandi ubona ngo yamaze kujya hicyasha eh we nta soni mwangekera mfata ku mavuta n'inshuti yanje byadanje fata ku mavuta n'inshuti yanje fata ku mavuta ndamukunda numufata nk'umuvandimwe n'inshuti yanjye twarakoranye nta jambo niri na rimwe nta kibi arankorera ariko wowe nimba yarakigukoreye it's up to you ibyo ni ibyawe sibyo ikindi ukubona ibintu njyewe siko mbibona niyo byagenda gute niyo byaba bimeze gute niyo yaba afatiwe hiki ni nshuti yanjye ngomba kumusupportinga ngomba gukomeza kumukunda no kumwubaha kubera ko ni nshuti yanjye nago kuba umuntu yakora makosa cyangwa ibyaha bimukuyeho ubumuntu never nta nubwo bivuze yuko tutakomeza kuba inshuti none se ubwo ngubwo imibanire yanyu n'abantu biba bibahagaze gute mbiba bihagaze gute mwese muri abamarayika mwese muri abatagatifu nago shobora gufata fata ku mavuta ngo mutemere hitaka turi kumvikana icyo mucyumve yes namu postings ni shuti yanjye mwese sese mufite ikintu mubanye ni shuti zanyu mwese nago mu posting shuti zanyu umuntu nagira ikibazo se ngo mureke nago bibaho kandi ntago kuba ribu imufite ntago bivuze yuko yakatiwe n'inkiko icyo mwicare mu kizi ubwo rero muba mwicaye ngo umuntu ngo aza garagarweho ikibi gihe cyose fata ku mavuta ndemera yuko ashobora gukora amakosa cyangwa ibyaha ariko ndemera yuko nanone bishobora guhinduka uri kumva kandi ibyo yakora byose byari byiza byabi bibi ngomba kubyakira kuko ni inshuti yanjye ibyo mwumve munabiturizemo ntabwo byagenda kuriya none se nza posting umuntu uyu ari uko yagize ibyiza gusa nta soni mukicara gutyo karine wakabiwe wacyohewe ngo ameze nkande uranyumvira kano gashino wangegera urasukandika gutyo urabona ngo uyu witwa Karine ngo niyo shimye kashimishwa urujyo gakubwa n'inkuba gahambe wakabiwe urasukandika gutyo muri comment yanyu ngo mwese ngo bumeze kimwe ndebere ukuntu kitwa we ngo kitwa ngo niyo shimye kashimishwa urujyo muri ako kabi nta soni uwandika ubugoryi hano ngo ni wa utahiwe gatahiyo badasya urinda umbwira ngo nintagenda gacya cyangwa ngo ngende gakeya uzi iyo ndi kujya ngo genda gake kagiyo badasya nta muntu uzi iyo ndi kujya mfata ku mavuta nyagasana mworohereze kandi ntago yagiye gupfa ngo nawe rero ugende gake umva mbabwire mwanturi mwe nta muntu ugomba kungendesha gake kuko ntago muri za Sofia zigabanya imivuduko nutwaye ibinyabiziga gira umuvuduko agenderaho turi kumvikana ikindi kumbwira ngo genda gake allo ntago uzi iyo ndi kujya mugera utazi iyo ndi kujya sit down and shut up icara ucecetse ufunge n'uwo munwa wawe uvuga ubusa nkuha nyoko ubu ntampuhe umuntu araza ngo ni wowe utahiwe niko wagasurubende we shahu uretse ko niyo nanje bamfunga ko nta nikintu nakimwe ariko zigiye mwanyifurije gufungwa uzi umuntu unyifuriza ikibi bimubaho arameneka kuko nta mutima w'ikintu nshobora kwifuriza umuntu ariko jye umuntu uzanyifuriza ikibi nzakimwifuriza wala himine nakushekesha
nakucekesha wowe urangabanyiriza umufuto kuri Sofia Sheri na polisi Sofia yazishyizemo ku ugomba kurenza umuvudu kuyu nuyu iyo urengeje urahanwa wowe urambira ngo ningabanye umuvudu ko uzaho ndi kujya uzi iyo ndi kujya hey ndahari meze nya umva funze busumari bushito nakubwiye ngo nyagutahi yo badascyawe unataka nini na uraza ngo spiriani warasaze wa gitinganye gasarana imvi ku mutwe gasarana ubwonko buyaga ubundi urinduza kugita umutinganye natinganye nawe natinganye na so natinganye na musi na unanini muba murwana niki ubundi mbabaza ikibazo kitagira cyakabiri nuwajya gutinganya harugo nuwajya gutingana harugo yaza gutira kari mwihururu rya nyoko uwatingana wese yaza kugutira umubiri kucyo ushobora kubabazwa uragakecura ubwifuno uragakecurira ubusa Olivier nyoko ni ucecuye uze kumubwira bumbura amaguru urebe uraza gusanga kukabike hari iminkanyara hasoni usko mwibonye hari umuntu uza gutira umubiri wawe ngo agende agutingishe ariko mbabaze kubera icyo umubiri w'umuntu ugomba kwicaruka kubabaza umva mwibwira ngo nimwebwe muzi gutukana njewe nzi gutukana vizuri sana umuntu uzagerageza kunuka nzamusubiza shalon shedibite umubiri niko wowe wakwicaye ukareba ibiri mu rugo iwanyu iwanje ibaze noneho kuba wicaye nta kibazo nzakurikire ntaribi uragakurikirwa n'abaza kugutaba nta soni inzererezi ni wowe Shadia inzererezi ni wowe inzererezi ni wowe Shadia nari bwazerere iwanyu we Shadia wiriguze ahubwo inzererezi ni wowe utazi yuje uri kuza kunzereraho ariko shushu iyuza ibaze kuba ntakuze urakitaba zanyira mubande ngo wuzita nubona nitabye kubera yuko nabatutse mwanshubije mwantutse muzangaye kabiri kangaye muhora mu ntega gufungwa ariko umva big shema gakurikirwa n'abajya kugushyingura ngo ni wowe ukurikira ngo ni wewe iki umva nakubwiye Olivier nuwazerera ntiyakuzereraho ikindi izogereza mwifuriza umuntu kavugisha induri ibirenge Shadia ngo mvuge make kavuga idahiye kavugisha induri ibirenge wantumbi ya mugigawe asoni aka gakobwa kitwa Shadia rega kakomeje karitereka nababwiye umuntu yabo mutinganye hari ubwo aza kugutira umubiri ngo ajya gutingisha umubiri wawe mujye munsubiza icyo kibazo kubera iki wicara ukabazwa n'umubiri utari uwawe ubwo nurukundo se ubufitiye umuntu n'impuhwe wazigiriye nyoko ko nawe azikeneye wazigiriye ko nawe uzikeneye hari umuntu ubusetsa ngo nduwa danje yes nduwa danje reka mbikubwira ukuntu nduwa danje uba waje kwicara hano uje kundeba guess what no kunyumva jyutega amatwi rero wowe hari ubwo nkukurikira ntabwo nkukurikirana ntabwo nkuzi ikikwereka rero ko nduwa danje uba wicaye hano kubera njyewe umva nta kintu na kimwe nzaba nta nicyo muzantwara turumvikana icyo cyo mukicarire mukizi kandi nabandika hano niyo twahura ntago mushobora confessing oya Shadi ntago kunyemera bivuze kuza kunuka hano reka mbigusubiriremo nduwa danje niyo wagerageza kunyanga binakuhusu birakureba Shadi wihindura amagambo komeza utukane umve ko nanjye nzi gutukana umva nduwa danje noneho munabyumve neza ukuntu ndi nduwa danje ntabwo ndi muri competition namwe njye nabaye champion because uba waje hano uje kundeba urasetting a live ndatukana yes ndatukana
gasara nimvi ntago nagabanya kuvuga kubera ko wavuze simwe nta muntu ushobora kuzana ngo ntukatantutse ntibibaho uwo mutima nawo mfite muri cara mugashimishwa ngo fata kuma ikindi fata kuma vuta ntago yafunzwe kuko ntago yakatiwe n'urukiko akurikiranyweho ikindi amakuru nabaha nuko atarabazwa yitabye kuwa gatanu abajijwe ko agomba gusubiza kubibazo abajijwe ntiyabisubiza atari kumwe n'umwavoka we turumvikana mwameza maba buri uzu umuntu wifuriza undi kwafungwa uwo nguwo ntago nzi agatebo namushyiramo kuko bajya bavuga ngo wigize agateba yo rivu ariko biterwa naho urijyanye hari gere rwugiye mu kiderenga yes so fata ku mavuta yari itabye kuwa gatanu nk'abandi bose uri kumva ntago uzi mureke mbabwira ikintu mutazi mana wa ibintu njewe mu buzima bwanje iyo ntutse ndagusubiza akebo kaji wa mugarura ariko reka nkubwire kuvuga nari nimba atari byiza kubera icyo ushobora kuza ukavuga ukambwira nabo kumva yuko nje ntakubwira nabi ese mbabaze njewe mubona yuko nkoze muri beto cyangwa mu cyuma ku buryo waza ukambye naho ukushaka ngusubize ntabwo bishoboka nimba wicaye aho ngaho uzi neza yuko uzantuka nka kwihorera shwandaraza cyane inshishi nizishaka zinjiremo umuntu araza akabazwa nuko ukoze live je simba nanabaze abantu tunaziranye nta nubwo bashobora kumbwira nabi no niyo babigerageza nabo byababaho urumva Olivier tujye tubwizanya ukuri guca muziko ntigushye hano mu Rwanda nimba harute njewe sindi simba hano mu Rwanda siho ndi harubwo ndi kuvugira hanze y'igihugu ngo mbe nabwira umuntu nabi oya shushu numbwira nabi nzabikubwira ngo funga kinwa genda ufunga kayozo kawe cyangwa ugenda ufunge nyoko nta soni umuntu uzantuka nzamusubiza mari bingwino tujyane yo kukushobora kubuzi yuko nasaze muri kumva fata ku mavuta ture reka twemeranye yuko yakoze amakosa ntago nabihakanye kuko ntago urwego rwa guhamagara utakoze amakosa uri kumva ariko azisobanura ikindi ntago ari mwebwe bacamanza abasheri kazi ibindi byarakazi birane nta soni ngo jubabwira kutari umusamariya nawe uri umuntu ko nawe utuka abagututse yes thank you so much dudu urakoze cyane sonia itanga ishaka umva nje ntago ndu umusamariya sinonse bere rya bikira maria sintuye no mwijuru ntago nzinjira hano nje gukorara ivu nzamwe no gutuka umuntu runaka ari ku muntu uzantuka my dear reka mbizeze iki ntago umva simbizeze ibitangaza nzakora icyo nshoboye nzamutuka pe kandi noneho mureke mbabwiza ukuri njewe ntukana ibitutsi bibabaza umubiri n'umutima ncane ntukana ibitutsi bibabaza umubiri n'umutima nta firimbi iryo firimbi keretse nimba rivugira mu maguru ya nyoko nta firimbi mfite nta niyo ndi kuvuza urakavugisha induri birenge uri kumva komera cyane chance mbizeze iki kintu n'urwego rw'ubugenza cyaharibu mu byumve kuko ndabizi ko hano hari abahari nta muntu nzitora ngo ntukatantutse ariko uzantuka nzamuha agashino kanyu ibyo ndabibijeje kuko kuvuga ngo ariko shanga ubwo murantukiri ki gahunda n'ukwishyurana uzi gihe mwahereye ngo bazafunge imyaka irashize njewe se n'inkuru ikosa nzagenda nanjye bafunge sibyo ariko mu gihe narakora iko uzi gihe mwahereye ibiganiro nkora nta munsi urwego rw'ubugenza cyaharibu rurampamagara nta muntu ndi gukanga ariko mwangegeramwe nanjye ntabwo mwaza kunkanga hari uwo ntahiriwe na magambo ari bunkoreho sheri ayo umuntu wese uzajya wandika untuka nzagutuka umbwira neza nzagusubiza neza period naho umuntu kuza kunkanga ngo genda gake uzaho ndi kujya ese ubwo mwibwira yuko mundusha gutekereza ibyo mvuga jamais
imyaka mbaye muri iyi mihanda ko nta urampamagara ngo ngwe nusubize kuri ibi biganiro wakoze ntabwo n'inkutera ubwo bumenye ko nawe wabumbanje ntabwo ba ntatera ubwo ba hano mu Rwanda rihari ntaryo nubitekereza cire birarura iterabwoba muri jyana ho rijya mu Rwanda ntaterabwoba noneho kunza naho iterabwoba ntago bijyamo uzaze tujyane iwawa se abageye sabantu ese mbabaze izo gereza mwifuriza abantu mwazagiye mukazishyiramo banyoko cyangwa abase ikindi reka twemera yuko afata ku mavuta afite amakosa ntago naje hano ngo nyahakane ariko nemera ko hejuru y'ibyo byose amakosa arakosoka uri kumva ikindi ntago kuba yakoze ikosa bivuze umva ni inshuti yanjye ndamukunda fata twarakoranye nta kibi muziho ku giti cyanjye yankoreye ikibi naza hano kandi kindi hariya yagiye nabagezeyo bose bavayo ntaga bagiye gupfa shushu uzi yuko gereza bitavuze ko bakurengeje hitaka ibi bibirarutanwa turumvikana ubuse nushobora kuvuga ngo umuntu yafunze ukajya kuva muri famiye za umuntu yagodotse yacitse umuhogo yapfuye none surumva ikimuga ntikiruta igituro reka twemere ko afunze yes nta nubwo afunze kuko nta nubwo arakatirwa akurikiranyweho nta nubwo ibyo ari kuzira biragaragara kubera yuko ntago arabazwa turi kumvikana kumva ngo na postinze fata ku mavuta kandi gereza simujya muvuga ngo mwirimbi ni wabo watwese urupfu ko ari urwatwese na gereza ntago gereza yubakiwe umuntu umwe sheri yubakiwe twese nanone ntago ari twese niyaburu wakoze ibyaha nudakora ibyaha ntaho uzajya imana mu gitara gukuraho amaboko ntuzapfa umunsi wapfuye bazakujyana mu irimbi bagushyingura abantu bose bataye baguteye umugongo shushu umuntu ugukunda na nyoko ugukunda iyo wapfuye ntimujyana sheri yaje kugushyingura ararira yarangiza akagutera umugongo akagaruka akabitekerezaho akajya muri eda y'iminsi 40 ku bantu bayemera sheri kubwa uzikunde na nyoko ugukunda niwe wenyine wababara akababara ariko iyo wapfuye byose biba byarangiye darling mama wawaza kugitura akaguherekeza indabo brabraba ibitaka manura hasi bitewe nuko bagushyinguye shushu iyo bamaze kukurenza hiriya beto cyangwa iriya toni yitaka mama wawe wakubyaye uponyonyo agutera umugongo darling akagenda agakuramo imikenyero inkweto imishana na bamwanditse ibintu byose amasaha amagurumete akajya muri dusha agakaraba ivumbi ry'uko yaje kugushyingura darling yarangiza bwacya mu gitondo agakuri agakomeza activities ziwe so ibyo byose rero ubimenye ibyo byose ubimenye wagatuje wagacecetse kuri iyi si ni wibura byose bizabirangi fata ku mavuta ntago yapfuye yego sheri nange nzajyayo shushu nzajyayo ejo nejo bundi napfa ariko suzi cari hano ngo umbere ikigeragezo cyangwa umbere ikigeragezo ngo wumve yuko ugomba kunyifuriza gupfa come on njewe nta muntu nakwifuriza gereza ariko wagiyeyo sava turabyakira Jean Paul bamufunze dukorana twakoranaga nawe nafata ku mavuta mwahise muvuga ngo ni Djihadi ukurikiraho uri kumva urucira mukaso rugatwara nyoko igihe cyose ushobora kuba wicaye hano waranyifurije ikibi no muri comment wasanga allo muneza matwi hashize imyaka ingahe Jean Paul bamufashe ntakurikiranywe ibyaha ikindi abantu bo muri iyi mihanda abantu bo muri iyi mihanda
mujye muzirikana neza yuko aho uburenganzira bwawe bugarukiye ni naho ubwundi butangirira. Ikibazo cyanyu bamwe mujya kuvuga mutanaza amategeko, byibura nta nitegeko rigenga akazi ukora, muzabanze muzanaperereze mwanjajwa mwe mwampaca ibiganiro byose nkora, nta na kimwe nta n'iki na kimwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB rurampamagaza ku kiganiro nakoze jame, ubwo muzajya mwumva bampamagaje n'ubujajwa ngo nawe uragiye urakajya mu rwaba yangu urakagenda urwa ntambi urakagikuzima urakakubwa n'umuruho we Patrick Son kane ha uragiye kagiye badasi cyagahambirwa nta musi n'uyu numwe urwego rw'ubugenza cyaha RIB mwari bwumve rwampamagaje ku biganiro nakoze muzajya kumva ngo ni video navuze yego nabwo kandi nkagenda nkabisubiza kandi kindi ese kuki mwumva yuko urwego rw'ubugenza cyatugomba kurutinya Fatakumavuta yi